Reka mwifuriza amahoro aho dukurikiranye ahantu hagiye hatandukanye. Muhaye ikaze Ukarago Ministry. Uyu munsi tugiye kuganira kuri iyi ngingo kandi ikomeye. Ese ujye wibaza ikintu gishobora gutuma Imana ikureka? Uyu munsi nibyo bintu tugiye kuvugana. Umunsi uzanga kwitandukanya n'iby'Imana idashaka. Rwose Imana y'amahoro izatandukana nawe. Bijya abantu benshi bajya bagira ngo biroroshye cyane kuba Imana yagukura mu buko. Hari abantu bazi ko ngo Imana n'urukundo, ariko igihe cyose Imana ikwingingira kugira ngo uhinduke, umutima ugakomeza gutura kure y'Imana, biragoye. Ni witandukanya n'ibyaha uhoramo, ni witandukanya no kutaba mu by'Imana idashaka, ahubwo buri munsi birakorohera kuba hantu. Ariko najya mubwira uyu munsi kandi mubwize ukuri, igihe cyose ukomeza kubaho mu bintu Imana idashaka, ugakomeza kwigomeka ku Mana, Imana igihe kimwe izakoreka kwidakira nawe. Sibyo mwifuriza, ariko ndakwifuriza ko uyu munsi wahunga inzira za Satani, ukakira Imana igutegeye amaboko, uhora iguhamagara buri munsi. Ndakwifuriza ko afata umwanzuro ukimara kubona iyi video, kandi ndabyizera neza ko Imana yaguha impinduka, kuko umwami Imana aracyateza amaboko. Reka mwifuriza amahoro n'impinduka zibanirwa muri Kristo Yesu. Kandi niba mugireho umugisha, sangiza n'abandi ubu butumwa. Imana iguhe umugisha.